Iyo utashye umeze neza nyine, wanyweye iby'abapapa banywa, ukagera mu rugo. Ushaka kumva iki? Ushaka kumva iki? Kuko ukuntu usetse, wari ukuntu Oya. usetse, hari ikintu ushaka kumva. Mbwira ikintu ushaka kumva. Uramukangura cyangwa subiza. Bo, we nanjye nari mbonye ukuntu usetse, hari ikintu bashaka kumva. Oya nyine. Bo, iyo ngeze muri salo se? Nyine waje kabisa nk'abapapa, uje gukora gahunda z'abapapa, wanyweye n'ibintu by'abapapa, ubu umeze gute? Mpita nterura Uramukangura? umwana. Uramubwira ngo uterura umwana we yaryamye, genda umwana we yaryamye. Bo, mpita wenda nanjye ngo ndamukangura. Oya, uramukangura cyangwa Umwana, umusanga gute? Umwana. Oya, ndavuga fande. Afande se? Afande se shawe buriya. Cyangwa ababizi. Buriya ariko biterwa n'amasaha watahiye. Byari w'amasaha meza Tuvuga kuri mu wowe isaha ari nyine. sangahe? Ko Ku nawe manywa aya cyangwa masaha nijoro? Nawe erega wayatestinze, urayazi. Kuki uri kwijijisha? Kuki uri kwijijisha? Vuga isaha ushaka ko mvuga nyine, ikintu ushaka ko kumva. Mbwira ngo amasaha yo gutera nako ku guhura n'aba Byagoranye. abakundanye bahuye. Bo, biterwa n'akamudu. Hari n'igihe buriya, cyane cyane iyo mfite amafaranga, nibwo naha hameze neza cyane. Biba ari Ye, eba, sawa. iyo ahari kabisa naha na mudu Sawa. nziza cyane. Ariko nyine biterwa n'amasaha, niyo mpamvu guhera saa 9 urabizi ko ari gahunda yo guhindukira. Ngo saa 9 ni umuhungu. Gahunda ni oya, saa 9 ni umuhungu Saa no mu bintu sita. byo guhindukira. Saa 6 ngo hari igihe aba arimo ubunebwe, ngo bagahita haza nayo.